Mashumi yanjye mwe, ngura uno mutipe twaje gusura akaba twanitse hano ku zuba, urabona hari ikintu atumarira ko. Ayo munigaje ndabona ntago namenye ibyo yenda gaswe. Mane reka mbabwire mwikwiheba. Reka turindire gato wasanga ajya kuzana n'ikibyera haruguru turibuze kunyimira. Tasha, icyo ni cyo nkwemerera mwana, ntabwo uba utubeshya wowe. Ni iki ngukundira rwose. Rero mbabwire ntihagire umuntu ukora kuri aka kajerekani igihe ibintu birimo nijye mbizi. Kagiye mbamara amatsiko mbibire n'ibanga harimo akagage hako njye ninjye nzi ukuntu ibintu byesitaye ushobora kubakoraho ugasanga kanashizemo njye ninjye ndi bukabihere muri kumva sawa sawa. Ubonye uriya munigara akazana ikigage cyangwa akagitereka aha ngaha ngo usagire umuntu unywa gusa ibyo ngibyo cyaba reka mbanze ibyo cyane. Mva nkubwire ushobora gusanga koko aka kagage uramutse ukozeho kahita gaturumuka kagashiramo, sibyo? Ahubwo koko reka tutegereze turebe. Mva mani igiye mu yakubwira nibyo uriya munika agenda mwizeye bagiye kuzana n'ibintu bijyanye n'imigati amandazi tubuze kubifatisha n'ubundi turaza kubinyimyira. Nje Kuri kuzana akantu kamwe kamwe wavuze niba ari byinshi tukaza twakubutwaza. Nese none uri muramburana wagiye mugabanya indari. Aha. Ariko wanavutse neza, navutse mu rugo barya. Mugiye kurya se? Wavutse wanyu barya se hano ni iwanyu. Navutse iwacu. Ugize ngo wavutse neza. Wavuka mu cyo ukavuka neza. Abantu bangana kuriya n'agasani mbonye bajyanye gapfundikiye se burabyabahaza? Reka mbatekere umutwe, mbatere isesemi babinsigire maze mbirye. Ko mufite inda, nababonye mufite inda. Ako manu bave mujye mugabanya ni. None se turagira ibiryo tumwe kari akagage tutasenze. Abasengera ji. Ritere. Kandi usenge vuba, umenye ko dushaka kurya vuba. Nyagasani Imana umbabarire ibiryo bibanige. Ugize ngo ntihagire umuntu n'umwe. Haleluya. Amen cyane. Ibi biryo rwose bibanige. Mana mbirye jyenyine. Mbirye jyenyine. Amen. Mwe muretse mana, mwe muretse. Hantu babagabo, bino nibyo biryo mwagakwiye kurya. Ese ubundi tuzi hano harimo iki? Irindazi rimwe ji aka kamwe maruze yaronje mwana barimo ugize ngo kuko mu myaka yanyu mugomba kurya amarindazi. What? Ibibazo ntubizane hano. Ntabwo n'umuniga we kuba waranze gukura ukagenda upfunyara nawe aho kugira ngo ukuru ujya hejuru ugakura ujya muzi. Ugize ngo wange kuno kurya kuri amandazi. Reka twege twakuze neza twirira amandazi wumvise. N'uyu nguyu ni we. Ariko se mubirigi we, ubu ngubu nk'iyo uvuka abantu ibi biryo babyita amabyi. Ugize ngo ugiye kubirya wakumva ko ugiye kurya. Agiye usubire mumbaze mwana, ntabwo numvise ikibazo mbaje neza. Ntabwo bifututse. Ndakubajije ngo ugiye kurya ibiryo ukumva yuko babyita amabyi, wavuga yuko ugiye kurya iki? Oya, ndabizi urundi ntabwo wari kubishobora. Si undi wari gutinyuka kuvuga yuko zose zishobora kuba ari ingurube cyangwa ari ikirundo cy'amabyi zirimo zirabyiganira. N'ubundi reka tube tubyihorere. Okay, niba mufite gahunda yo kurya kuri aya marindazi, muremera yuko buri muntu wese ugiye kuriryaho aba ari imbwa. Birumvikana. N'ubundi ubwo mbabwiye imbwa murikanze. Okay, reka noneho buri muntu wese witeguye kurya Kuri bino biboro. Bino biboro ingurube zibaha cyane. Reka nka Rwanyonga tumwite nk'agahene. Oya wikikanga rundi biragusa. Rubori rero nawe kugira ngo ubashe gushana neza kuri buno biboro. Ndatama mana, ujya utama nawe, ujya utama ntari, ujya utama, ujya utama. Rufiji nawe reka tukwite nk'inka. Biranagusa ndakasa, yes we, dore n'umutwe, yes we, dore ubwiza. Uzi ubwozo ubaye nk'inka. Ibaze ukajya ukamwa amara. Urumva ko byaba ari ibintu fresh. Byaba ari woje kabisa. Naro ndebera mu biriki. Ibaze nkaho uri nk'isake nk'uko. Buri saa 12 ukajya ubyuka utanga amabwiriza uvuga ati zageze. Isake man. Ubu uragira ngo njye byuka basi buri saa 11 mbyuka mbika. Biragusa ariko n'ubundi izina ni ryo muntu mu biriki. Izina ni ryo muntu biragusa. Ariko se ko bitarimo birakorara? Ibiki se? Ibyo reka tubyihore. Ahubwo se ko urabona yayitetse akajerekani gasa nk'akarimo mu bindi. Buriya kariya akajerekani karimo iki? Kariya ni akagage. Agaki? Akagage. Ugize ngo nitwaje cya ruvuna abataka cyane. Abantu b'abagabo nkamwe ngakagage. Akagage. Abantu b'abagabo. Ikigage hariya ntikiva mu masaka. Yes. Ngaho namwe ni mu nyumve. Ikigage we ibaze ikigage ari nk'inyo babafashe. Kazikomora shaka. Mwabwirwa n'iki no mujamaguru ngo twanyonga ataba ari byo yakoze. Agakamura shyiramo. Nawe ngo mwaje kunywa ngo za bikagi. Nawe ngo mwabona mwaje kunywa ibikagi. Oya, namwe ni mubitekereze neza. Ibaze Rwanyonga uwo mwita ngo ni umutazi. Aragiye mu bwiherero muri tuwarete. Ariko kumuyarika azamuye ikirundo cy'inyo. Arakamera azunda mu kajerekani atarago no mutazi arakamera ngo no mutazi arakamuye arunda mu kajerekani arenza arunda mu kajerekani. Wallahi mutangira koze rero sasa. Takaswe. Sha kamera kuri kano kajerekani takaswe sha kandi komera. Ye baba we mbega umubiki ikigage we. Ikigage barasi ndabakoze koko. Sasa ari iki ni igihe kigeze. Uragenda ugenda wabitonze iki ahubwo ataducika. Ariko se mama muretse babwire.